ubushinjacyaha burashinja uyu munyeshuri witwa Nawumenya Prince w'imyaka 24 buramurega icyaha cyo gusambanya umwana. Itangazamakuru rya Flash twari mu rukiko dukurikira urubanza rw'uyu munyeshuri waburanaga mu rukiko rw'ibanze rwa Busasamana mu karere ka Nyanza. Ubushinjacyaha bwabwiye urukiko ko uyu munyeshuri Prince yahuriye mu nzira n'umwana utaruzi imyaka y'ubukure aramushuka yitwaje telefone amujyana mu nzira aramusambanya, dore ko bahereye saa 8 z'igicamunsi kugera isaha ya z'umugoroba. Ubushinjacyaha bukomeza avuga ko uriya mwana w'umukobwa hari abamubonye agiye mu bwogero dushe maze bamubajije avuga ko uyu munyeshuri wiga agataha yamusambanyije. Uhagara ubushinjacyaha hari abatanga ubuhamya banemeza ko uyu mwana yasambanyijwe, dore ko banasanganye telefone y'uwo mwana ari Prince yifite. Ubushinjacyaha bukomeza busaba ko uyu munyeshuri Prince yakurikiranwa afunzwe kugira ngo akomeze kwepereriza kuri iki cyaha ryimbitse. Umucamanza yahaye ijambo uyu munyeshuri Prince ntiyavuze amagambo menshi cyakora yahakanye ko atigeze asambanya uyu mwana, ahubwo yari asanzwe aza aho Prince yabaga akanahazana n'abandi bana benshi kandi aho Prince yabaga uyu mwana yari ahazi. Umucamanza yahaye ijambo Maitre Mpayimana Jean Paul wunganira uregwa. Maitre Jean Paul yasobanuye urukiko ko ikirego ubwacyo cyatanzwe na nyina w'uriya mwana kandi na nyina ubwe yemera ko umwana we afite uburwayi bwo mu mutwe. Maitre Jean Paul Mpayimana yisunze ingingo z'amategeko akavuga ko umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe adashobora gutanga ubuhamya bibwira undi ngo abihe agaciro kugeza naho ajya no kubiregera urukiko. Maitre Jean Paul arasaba urukiko ko ubuhamya bw'abatanga ubuhamya bagizwe na nyina w'umwana ari nawe watanze ikirego ndetse n'ubuhamya bwa mukuru w'umwana bwose bwemeza ko uriya mwana ufite uburwayi bwo mu mutwe yasambanyijwe buteshwa agaciro kuko bunavuguruzanya kandi nabo ubwabo batabonye umwana asambanwa koko. Ni gute umuntu asambanwa namenye niba wamusambanyije akoresha agakingirizo cyangwa atagakoresheje? Ni gute umuntu bamusambanya nabona umwenda w'imbere wamusambanyije? Ni gute umuntu asambanwa nabona igitsina cyo wamusambanyije? Uko niko Maitre Mpayimana Jean Paul yakomeje abwira urukiko mu rwego rwo kunganira umukiriya we. Maitre Jean Paul aravuga ko mu ibazwa ry'umwana we yavuze ko yinjiye mu nzu abona ibiringiti n'ibara ryabyo n'amashuka arayabona bityo akaba yaranabivuze. Maitre Jean Paul atinya ko wamucamanza umuntu usanzwe uza mu rugo kandi we yari asanzwe nahazana n'abandi kumenya ibara ry'ibiringiti birasanzwe nta gishya kirimo. Maitre Jean Paul yakomeje abwira urukiko ko umwana mu ibazwa rye yabajijwe niba baramusambanyije bakoresha agakingirizo maze umwana mu gusubiza ati nabyo nzi. Umwana kandi ngo yarabajijwe niba yari asanzwe akora imibonano mpuzabitsina nawe mu gusubiza ati bwari ubwa mbere. Maitre Jean Paul akomeza avuga ko umwana yabajijwe ibyo yaba yarabonye maze umwana agasubiza ko ntacyo yabonye kandi atigeze anabona umwenda w'imbere w'ukekwa kumusambanya. Maitre Jean Paul atinya ko umucamanza umuntu usambanye bwa mbere ari isugi inama arasava siko bisanzwe bizwi. Maitre Jean Paul avuga ko nyina w'umwana ajya gutanga ikirego yavuze ko umwana we afite imyaka 14 naho nyirubwito yavuze ko afite imyaka 15 y'amavuko na icyemezo cy'amavuko nacyo kigaragaza ko afite imyaka 16. Maitre Jean Paul ati imyaka yokoreye cyane ikintu gikomeye cyane kandi nicyo cyangombwa cy'amavuko cyatanzwe na muganga atabyemerewe kuko ubifitiye ububasha ari umwanditsi w'irangamimerere bityo na gaciro nacyo ubwacyo gifite. Maitre Jean Paul avuga kuri raporo ya muganga yavuze ko iyo raporo yagaragaje ko uwo mwana w'umukobwa yari mu mihango yabuze icyo amuvugaho. Yagize ati nabyo ubwabyo bigaragara ko utanga uhamya atari tayari kuko anajya mu mihango atamenye ko yanavuye amaraso bityo umukiriya we atigeze anamusambanya. Maitre soza tujye ku zindi manza. Aho umucamanza yabwiraga uyu munyamategeko wumvikanaga nk'aho afite byinshi byo kubwira urukiko yumvikanisha ko umukiriya we arengana. Maitre Mpayimana Jean Paul yahise abwira urukiko ko iyo telefone ubushinjacyaha bwibeshya ahubwo ko iyo telefone yari ifitwe n'uwo bukekwa ko yasambanyijwe yari uyuriya munyeshuri yayimwibye akaba yari ari hanamushaka ngo ayimuhe. Maitre Jean Paul yasoje asaba urukiko ko umukiriya we akwiye gukurikiranwa adafunzwe, abwira urukiko ko rwamurekura agakomeza gukurikirana amasomo ye dore ko ari nabyo byamuzanye Nyanza. Itangazamakuru rya Flash twari ku rukiko twamenya amakuru ko uyu munyeshuri yigaga mu ishuri rya Hanika Anglican Integrated Polytechnique ryahoze ryitwa Coast riri mu murenge wa Busasamana mu karere ka Nyanza akafungiye kuri RIB ya station ya Busasamana. Niba nagihindutse uru rubanza ruzasomwa muri iki cyumweru. Tujeje Nshimiyimana, Inyanza mu majyepfo y'u Rwanda.